hashize ukwezi radiyo ishingira isura ibigo 25 by'amashuri abanza byo mu karere ka Rulindo. Muri ibyo bigo twasuye byose nta na hamwe tutasanze ishuri ritarimo umwarimu. Twagize n'umwanya wo kwinjira mu mashuri aho wasangaga abana bicaye ntacyo barimo gukora ndetse bakanakubwira ko bataza aho mwarimu yagiye. How are you? Mutarimo kwiga? Niko mwarimo ari hehe? Ntago tumizi. None se mwarimo ntago wabwiye impamvu ataje? Ntago wayitubwiye. Kuva nyuma saa sita mwize iki? Ntakintu muriga kugeza kano kanya? Wowe ugiye wari uramubwira ko mwize iki? Ndamubwira ko mwarimo ataje. Tugeze mu kigo cya Groupe Scolaire Burega dufite amakuru ko hari abarimu basibye. Tuhasanze Gakindi Siriyake, umuyobozi wungirije ushinzwe amasomo muri iki kigo. Tumubajije niba hari abarimu basibye, ahise adukurira inzira mu murima. Ubwo sinzi icyo baheraho, kuko abarimu turabafite, kuko nabo tutari dufite twashatse basimbura. Nyuma yo kuduhakanira tuhise tumusaba uruhushya ngo dutembereze mu mashuri. Mu mashuri 9 dusuye dusanze amashuri abiri gusa ari afite abarimu. Noneho uyu muyobozi ahisa twemerera ko abarimu basibye, ahisa na dusezeranya ko nk'ubuyobozi bw'ikigo hari icyo bagiye gukora abarimu bakitabira akazi. Ntekereje ko wenda habaye imikino, kandi ubundi mu mikino hagiye direkiteri n'abana ikipe yagiye gukina. Nta ruhushya na rumwe nigeze mbona. Ariko byanze bikunze mu direkiteri ajyanye n'abagiye gukina, wowe nk'umwarimu ushinzwe abandi mu bijyanye n'amasomo bakagombye kubikumenyesha. Nagombye kuba mbizi ibyo, nagombye kuba mbizi. Ubwo rero nanjye buriya bibaye nk'aho binkoze ahantu. Iyo ubajije abandi bayobozi b'ibigo by'amashuri byo gusiba ko aba barimu, bagusubiza impamvu zitandukanye. Abarimu ane atanu, harimo babiri banyatse uruhushya, undi yagiye kwa muganga, ariko harimo n'undi umudamu umwe tujya duha ufite isaha imwe yo konsa, ni ukuvuga ngo we aza nyuma y'isaha. Bariya barimo usanzwe ni biki? Uriya abandi bagize sipese barimo bari kubyo organize abahaye gahunda. Impamvu zimwe zituma abarimu basiba ni nk'uburwayi. Kuba hari abarimu basiba ni bimwe mu bituma ireme ry'uburezi risubira inyuma, aho hari abana bagera mu mwaka wa gatandatu w'amashuri abanza atabasha no kugusubiza ibyo yize mu myaka yo hasi, nk'uko byumvikana muri bamwe mu banyeshuri twaganiriye. Hano ni mu wa gatandatu primaire? Yego. Mujya mwiga se n'icyongereza? Yego. Ubuse nkawe vabu tugo yishyire muri paste twumve vabu tugo. Vabu tugo tuwe. To went. Muri paste bavuga to went. To you went. Ku ruhande rw'ababyeyi bo barasaba inzego zirebwa n'iki kibazo kugikurikirana. Dufite abana biga mu wa kabiri no mu wa gatatu. Twabisabye diregiteri w'ikigo abana bacu ntibiga. Nta naduvuari n'imwe bajya babaha, nta n'umwana wandika mwika. Ese kuba arimo gupfira hasi bazagera hejuru bazi iki? Umwana ava mu mwaka wa mbere akagera mu mwaka wa gatandatu atazi no kwandika izina rye. Nkaba mpareresha umwana wiga mu wa gatatu. Ubwo ngubwo uwo mwana ntazi gusoma no kwandika. Akaba ariyo mpamvu nafashe imyanzuro yo gushaka umwarimu umwigisha mu rugo. Abarimu baho bamwe muri bo barahinga. Bamara guhinga saa tatu n'igice zagera akaba aribwo ajya ku ishuri. Wagenda ugiye gusura nk'abana ugasanga abana bari kwirukanka ba nta mwarimu urimo. Ukibaza ubu iki kigo gifite ubuyobozi bukireberera. Ibanga ryayo Emmanuel ni umukozi w'agateganyo ushinzwe uburezi mu karere ka Rulindo. Aravuga ko bagiye gukora igenzura aho basanze umwarimu usiba akagirwa inama yakanga kumva agahabwa ibihano. Abarimu baba aba batakoze inshingano zabo neza, ndetse n'abandi barimu muri rusange bahawe skills, ubumenyi. Reka tubuhe aba bana Rwanda rw'ejo, aba bana b'u Rwanda tububahe neza. Aho twabureba tugasanga uko basiba, icya mbere ni ukubagira inama. Ese tukabereka amakosa bakoze, tukabagira inama zo kutayasubira. Hanyuma igihe haba hari ukomeje gusiba, tukamufatira ibihano. Mu zindi ngamba ubuyobozi bw'akarere bugaragaza, harimo no gukurikirana abarimu hagendewe ku muhigo baba barahize, ariko bagahora banibutswa ko ari bamwe mu babyeyi b'ibanze igihugu gifite. Bizimana Desire, Radio Ishingiro, mu karere ka Rulindo.